Ewe, ubwo uri aho ngaho, ibintu byose ubaga wabiciye amazi. Ibiki? Umva, uyu munsi uransariza, uyu munsi uransariza. Ndagusabiza ibiki? Ntabwo twajyaga turahura ngo ubure no kumena kabisa, uransariza. Ngo ngwiki? Uransariza. Ngo mure nawe ngo ngire ute? Mama yambwiye ko umukobwa muzima bagomba kumusariza, uraumva? Ndagusariza Urama uyu si? munsi urama. Ndagusabiza ibiki jewe? Wowe uraza ngo uhereze amafaranga, nawe nta kintu uri kumbwira. Mvurira wa mukobwa we. Uyu munsi Amafaranga sindava mfite. iwawe, sindava iwawe. Je nta mafaranga mfite, sibyo? Nta mafaranga mfite. Ngira amafaranga ngusabye, ni amafaranga None ngusabye. ushaka iki? Jya ujye unsarize. Ndagusabiza ibiki? Unsarize wose, ntabwo wibwiriza uruntu rugabo sha. Iki? Uransariza. Gatumwa nk'abantu. Weho uruko duhuye ngusaba kabisa ukananga, uransariza. Dore Ntabwo wa mukobwa ndava. we, dore inzira yakuzanye, dore ngiyi, ta. Ntabwo ndava, nushaka unige, ntabwo ndava aha, ntabwo ndava aha. Ntabwo urava. Ntabwo ndahava. Ngo guma aho ngaho, ngo guma aho ngaho. Ngibyo bintu byose urimo uransariza, n'utansariza ejo no kukuraga ku bayobozi. Gusabiza si n'ibiki? Wose Je ntabwo uri umuntu mukuru. Je nakubwiye ko nta mafaranga mfite. Ntabwo ndinda, nakubwiye ko ndindaya. Ntuva aho ngaho. None ntabwo dukundanaga? Cyo guma aho ngaho. None nakubwiye ngo gusabiza ibyo bintu byo gusabiza nije Ako nabyo. urinjije se? Njyewe Urinjije. ibyo gusabiza. Gusabiza ni guca, guca, Gute? guca. Umukobwa uri indaya. Nakubwiye ko natari indaya, mama yabwiye ngo umukobwa, ubu sinabwira mama ko byagenda gutya.